ijoro ari tamurura situmutima muze ndashaka dufatanye noneho ndashaka dufatanye namwe ari tamurura Come on.
Alleluia. Cristo usa tu mango comerá.
Haleluya. Numva kantu nungutse muri iyi ndirimbo. Sanzwe nyiririmba ariko numva kantu nungutse. Haleluya. Jina lako libarikiwe. Amen. Imana ihimbazwe. Amen. Uziko Imana twizeye. Yesu ashimwe. Amen. Uziko ibibazo byose ufite. Uziko buriya bifite amatwi. Imana ishobora guhita itegeka byose bigahita byumva. Niba umuyaga ufite amatwi ukumva. Yesu ashimwe. Amen. Hallelujah. Amen. Tugire gutya. Imana ihimbazwe. Amen.
Imana ihimbazwe kuko twayizeye kandi ikabifite imbaraga nyinshi. Amen. Yes. Who's that?
zarangiye Yes. Yes. Turashaka ko abashyitsi bacu bishima kandi uko mubivyonda nabi niko ngenda nongeraho indirimbo nk'ubuzimaze kubebyira inkurikije uko biri kugenda bya. Haleluya. Hanyuma bikoreho umuntu umwe abishyira ahantu hanyuma kandi twumva umuziki rwose uhagije. Twe turi mu gusoza igiterane cy'ubwiza bw'Imana. Aha biri kuza sukuma nanjye rumwe. Perezida Ministre ushinzwe abaririmbyi. Aha ndumva biri kuza. Yeah. Aha. Rwose turashaka ko abantu bafashwa. Namwe muri kumva torero mugire mucye turebe. Yes. Ubwo bisaba ndagira ngo baturirimbire indirimbo ebyiri zari zisigaye bashyiremo na aritamurura ubundi twumve ijambo ry'Imana. Imbara, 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 Imbara,
Nuko mubona bishe, mugiye gutaha.
hari tamurura mukicu hari tamurura shitsu mutima munda mutuze mukitondo hari tamurura shitsu mutima munda mutuze mukitondo hari tamurura Ushitse umutima munda mutuze
Samasa bigishwambe Desabantu abantu bagitande Desabasa bigishwambe Desabantu abantu bagitande Bamwe kuri Yohana Bamuri Yeremia Bamwe kuri Yohana Bamuri Yeremia Bamwe kuri Eliya Bamwe kuri Yohana Bamuri Yeremia Ariko Petero Yesuye mukawera Arasubiza Uri Kristo Mana w'Imana Kandi uri urufatiro Uruzima Yesu Uri Kristo Mana w'Imana Ariko Petero Ariko Petero Yesuye mukawera Arasubiza Arasubiza Thank you.
juru duhiriwe umwana w'Imana.